Sirai bihen, sirai bihen, mishurira. Sirai bihen, sirai bihen, mishutira. Sirai bihen, sirai bihen, mishurira. Sirai bihen, sirai bihen, mishutira. Dogo ni umushura ndavuga wawe nzira ibihe winsomeje iki gitabo kidafite ereso ngwana n'ubuzima everything I'm fighter Nacho nakora ngwe jo panye habe hesa Sometimes hari bimbaho nibazi mpamvu yabyo Gusa time tell Mishurira nzira ibihe ndabibona usa neza rwose kandi ibuka niyaba atari njyewe n'undi uwo ari we wese ufite umutima ari kuba gukorera ahubwo nshaka kugutuma Thank you.
Eh, papasi. Ese muri kakavira ko ari kubunga bizanye gusaba ishuri. Ari mbere myagambera. Uko fani. Kuti ibazo byinshi urundi uri libo. Uri iki? Ntabwo si cy'umurengera umuhungu. Ntabwo apasi. Ngenda uhindura imyenda, si byo? Nshaka gutuma. Nimara kwitegura itumbwira. Ndembe. Ngiye nibigenda bitwaye nta cyo. Kubishaka. Zira ibi he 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 ataza kugufata ugwagarika uzi ngo ntorugiye ngo bagire inzoga ye ibyo tubireke ese wabonye ukuntu wa mutipe yari yambaye nikaza yari yambaye guteza sinzi aho imyenda niba ari sisi wayimuguriye sinzi aho yayikoye abandi bose rero kubandana nanjye byaranshanze byamara babiri atubibara nawe nabo tubitaye dusobanura basa nkatwe yewe icyo cyose si yaba yisuzuguje se babuze byose arakutse kutagenera iyambaye n'imbwa koko ndi kuvuga ngo uriwe n'ikibwana si ikibwa ni ikibwebwe bareka tubyibareshe iwanjye babise tubatwika ntabwo dusa nkabo akoze amagambo yabwiye iyo yumva nyine no kuyamenya arangira ngo iwacu gusa uri kugendera ku muco w'iwacu
komeza kumbwira ibyo bigambo. Njye nawe nyine no kubyumva. Ntabwo iyo nza kumubona ari kumuruka. Reka tubyihorere. Ndi kumbona narushye reka njye kuruhuka. Biswi bya biti tuzaba tubiganiraho. Naho ubundi biriya. Reka tubigende. Se wandakariye. Ntabwo nakora kare. Nziza ku buzima bw'umuntu. Mabuja ntabwo nzongera. Kandi Jojo. Jojo ntabwo nzongera. Jojo. Bizagora kubimenyera. Ibyo nzabimenyera. Nakomeza rero siporo zawe. Ngiye hano ruguru. Hari n'abana bafite mu mujyi ushobora kuza nk'inzu ariko usigare ku rugo neza.
Naramutse. Naramutse. Makuru. Neza. Neza. Barutse gukora isoko amabuje. Nje kumureba ngo amafaranga yanjye. Eh, nageze ngo ugarutse konesha umutwe. Ya, ndi isezerano ryanjye rimwe riba rihagije. Ibyo twakoze twarabikoze byararangiye. Ya. Ariko ubundi abantu bose urangiye akazi ubafatirana ibibazo byabo ukabasambanya.